ni ukuvuga yuko hari naba numvise bavuga yuko hari nabavuze yuko ngo abanyarwanda batabashaka mu Burundi reka tubijyanire hamwe ni ukuvuga yuko si u Rwanda rubuze kujya kubashaka ibyo birumvikana umupaka bawufunze nta nubwo ari inshingano z'u Rwanda kujya mu kindi gihugu kitabifitiye uburenganzira bivuze yuko rero ni inshingano za guverinoma y'u Burundi ni inshingano z'ubuyobozi bw'u Burundi kurinda umutekano w'abanyarwanda nubwo batabashaka bivuze ko batabashaka byumvikanye birasobanutse ubwo igikurikiraho ni iki ni ukubafasha kugeza igihe bagereye iwabo ntawe uhungabanye bakabashakira inzira akaba aribo bazigaragaza nibo badashaka ko bakomeza kuguma ku butaka bwabo bakabashakira inzira bakabwira ati ziratekanye noneho bakabafasha kugera hano mu Rwanda kuko ni inshingano za guverinoma y'u Burundi kurinda umutekano w'abanyagihugu nk'abarundi n'umunyamahanga wese n'undi uwo ari we wese uri ku butaka bw'u Rwanda niba unanamwirukanye rero uramufasha kugira ngo abashe gusubira iwabo mu mahoro ku rundi ruhande ubwo umunyarwanda uri hano abyumve niba mu gihugu runaka bavuga ati ntibagushaka nta mpamvu yo kuvuga ngo urageyo ariko ku Barundi bari hano baryame basinzire bakora akazi kabo ushaka gusubirayo nta uri muze n'ubundi umupaka w'u Rwanda nta gufunze twizera yuko iwabo bari umufungurire numva batakonga no kumufungurira ariko ushaka kuguma hano iyo n'ushaka kuza abashije kubona uko aza aze kuko nta muntu ugomba kugira ikibazo hano mu Rwanda kubera icyemezo guverinoma yabo yafashe nta kibazo abanyarwanda bafitanye n'abarundi bari hano ni ukwishyira bakizana hano mu Rwanda nk'uko abakungumane bishyira hano bakizana hano mu Rwanda kandi tuzi neza yuko kubera ibibazo bihari hagati y'ibihugu byombi hari igihe abari mu hakurya y'abanyarwanda bo bagirirwa nabi ntagira u Rwanda rutabivuze rutabyamaganye warumva se ari umukungumane uri hano ugira ikibazo yaba ari uhatuye yaba ari uhakora yaba ari uhanyura njye mbona imodoka z'abakungumane nyinshi zinjira ku mupaka zifite plaque zo hakurya nta kibazo bagira n'abarundi rero nabo nuko reka duhere kuri iki warubuze uti Leta y'u Rwanda rero ukoraho iki ubundi Leta y'u Rwanda aho ihagaze ni hamwe ni uvuga ngo iyo hari ikibazo kiba kigomba gukemurwa mu nzira y'ibiganiro iyo hari ikibazo kiba kigomba gukemurwa mu nzira ya diplomasi nk'uko no mu itangazo rishize guverinoma y'u Rwanda yabitangaje nibyo koko bibangamiye abaturage urujya n'uruza rw'abaturage cyane cyane abari ku mipaka burya bakora nk'aho nta n'umupaka uhari bajya kwiga bajya kwivuza bajya guhaha mu masoko yo hakurya bakarema amasoko yo hakuno bo birababangamira ku kanya abandi wenda bari kure bashobora kubyihanganira kuko bati nari mfite gahunda yo kuzajyayo none birapfuye noneho rero ariko hari n'ikindi buriya gikomeye ari nacyo u Rwanda rwavuze no mu itangazo ni bimwe mu Rwanda rwavuze mu itangazo rishize cya diplomasi harimo kwivuguruza harimo no kuvana umukono cyangwa gusinyura ku byo wasinye ahangaha urugero ntabwo ndaguha ingero ebyiri cyangwa eshatu hari inama yabereye i Bujumbura tariki y'inyirango ya 17 z'ukwa 11 muri 2022 abakuru b'ibihugu bari bahari bigaga ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Congo bafata icyemezo yuko imitwe iharwanira yaba iyo muri Congo yaba iy'inyamahanga yo mu mahanga ishyira intwaro hasi bigende kuri processus ya Nairobi urumva bashyiraga mu bikorwa ibyo baganire nanone imbere icyo gihe birinze kuvuga amazina nyuma y'iminsi mike nk'icyumweru bajya Rwanda bose abakuru bo muri kano karere bafata icyemezo ko iyo mitwe igomba gushyira intwaro hasi no ku itegeko byaba ngombwa bakaba bayirasaho bavuga yuko icyo cyemezo kigomba bagomba kugifashwamo na MONUSCO na East n'umutwe wa East Africa wari ugiyeyo na mekanisme yari ihari icyo gihe bayivuga amazina bavugamo FDLR bavugamo Red Tabara barabyandika bavugamo na ADF umukuru w'igihugu cy'u Burundi nyakubahwa Evariste Ndayishimiye ayo masezerano iyo myanzuro yashyize umukono nuvuga ko yemeje nawe nk'umukuru w'igihugu kumutwa Red Tabara uba muri Congo nyuma y'amezi make ya mwaka 2023 tariki ya ngirango ya 9 z'ukwa kabiri abakuru abagabo b'ingabo bateranira i Bujumbura kugira ngo bashyire mu bikorwa ibyo bya Nairobi ibyo bya Rwanda abakuru b'ibihugu bemeje barongera baraganira buri gihugu cyari cyoheje abasirikare bakuru ngirango batandatu
icyo gihe byabereye Bujumbura babishyiraho umukono barongera bavugana naho imitwe irwanira muri Congo y'abanyekongo n'imitwe irwanira muri Congo yo mu mahanga barongera bati ADF Red Tabara bongera n'undi mutwe w'urundi twa FNL bati iyi mitwe niyo ngo tuzerwanye bivuze ngo icya cyemezo Perezida wa Repubulika y'u Burundi yashyizeho umukono n'umugaba w'ingabo mukuru General Prime Niyongabo agishyizeho umukono n'abandi basirikare batandatu none se uyu munsi bihindutse bite niba tunavuga ko Leta Tabara yimutse ikimukira mu Rwanda kuki utongera kunyura mu nzira za diplomasi wari waciyemo kuko ibi tuvuga ni diplomasi ngo uhamagare abakuru b'ibihugu bari bahari bavuga bati bya bintu twabegeraga byahindutse dore n'ibimenyetso wa mutwe w'imukira mu Rwanda kuki tongera gukoresha izo nzira za diplomasi abantu rero iyo bumvise abuze u Rwanda bavuze ngo bajya gukoresha inzira za diplomasi ni ukuducisha ku ruhande ni ukugira gute nyamara ibi bintu ni ku mugaragaro ni amatangazo yatangajwe ku mugaragaro none munibuke yuko n'ubuyobozi bw'u Burundi banivugira bati hari ibiganiro byabaga bivuga ko hari ibiganiro byinshi byagiye biba mu ibanga cyangwa se niyo atari mu ibanga ariko bitagiye ku karubanda icyo gihe rero nibwo u Rwanda ruvuga ruti byakabaye byiza ibibazo bigiye biguma mu nzira ya diplomasi byananirana ukaba wanahamagara umuhuza aho guhita uvuga uti mbivuyemo ndabitangaje mbivuyemo mfunze umupaka utanagaragaje cyangwa se nk'uko nabivuze usa n'uvuguruza ibyo wari washyize umukono niyo Perezida wa Repubulika yemeje ko Leta Tabara iba muri burasirazuba bwa Congo chef d'état major n'abandi bakabyemeza ibi bipapuro ni amasezerano yose igihe cyose rero amasezerano muzajya muyashyiraho umukono muganga kuyasubira mu bikorwa cyangwa muganga afata nk'ibipapuro niho ibibazo bizahora bikomoka ubu ntabwo ari ikigo cyacitse ni ukuvuga no gukonsitata mu kinyarwanda biba biri mu biganiro bishobora kuganira mu gitondo igihugu kimwe kikavamo kikavuga ngo yaba aratubeshya ni indyarya barize gute niba se ari ndi banababeshye niba ari n'indyarya wakomeje muri iyo nama ukabagaragariza ko ari indyarya koko utari guhana umuntu aratubeshya n'umuya gute ukagaragaza ko byananiranye ni nayo mpamvu bamwe bagiye bambaza batari ko murabivugaho iki nimutubwire ibyo mwaganiraga ntabwo u Rwanda rujya kubivuga ntabwo ari urwo wabishyize hanze uwabishyize hanze noneho navuga ati dore twatangiye igihe n'iki tuganira iki gihe n'iki tuganira ibi n'ibi twari tugeze ahanaha noneho u Rwanda nirwo rwabyishe noneho abanyarwanda babibone n'abarundi babibone no muri East Africa babibone kuko nk'uko tubivuze biranyuranye n'amahame ya East Africa biranyuranye n'ibyemezo byafatiwe mu nama za East Africa bishyiriyeho imikono abakuru b'ibihugu bari hejuru n'undi ubari hejuru abasirikare niba abagabo b'ingabo bateranye n'undi musirikare urumva hejuru niba noneho abagabo b'ikirenga ba perezida wa Repubulika na ba minisitiri bateranye n'undi muntu bari hejuru niba abarundi barimo bakabishyiraho umukono niba hari ikibazo kibaye kuki batabigarura muri izo nama nta kundi rero bigomba kugenda ni ukubahiriza ibiba byarafashwe niba utabyubahirije niba hari ikindi kibazo bigarure muri iyo nzira hanyuma abaturage murabagiriye ihe nama muri ibi bihe inama twabagira ni uko nk'uko nabyumvise bavuga beruye bati abanyarwanda ntitubashaka nta munyarwanda ugomba gushyira ubuzima bwe mu kaga cyangwa avuga ati ngiye ahantu barangije kuvuga yuko batanshaka nta kundi nuko nk'uko bimeze n'icyemezo cyafashwe ubu ngibyo ngibyo ni ukubyitwararikaho kuba ari hariya niba babwiye ko batabashaka bagomba kuhava ariko turasaba nanone twenyine tubivuge ko guverinoma y'u Burundi yubahiriza umutekano wabo nk'uko ibyifuza bakayivira ku butaka ariko bakahava mu mahoro ku Barundi bo nta kibazo bafite hano mu Rwanda wumva ntacyo yikanga nta n'icyo agomba kwikanga ejo ahagume ushaka kuhaza ahaze n'ushaka gusubirayo inzira amazi yararafunguye umupaka w'u Rwanda ntabwo ufunze ujye mu Burundi twizere yuko nagera hakurya bamufungurira ikindi ni uko twizere yuko inzira nabo ubwabo bemeraga ko yari ihari y'ibiganiro niba mwibuka neza Perezida wa Repubulika y'u Burundi amaze kuvuga bwarakeye nyuma y'iminsi ibiri ukuriye ishyaka riri ku butegetsi avuga yuko nibyo koko habaye ibiganiro hari aho bari bageze bafite icyizere ntibyaba ati ejo nzongera mbaza.